umunsi wejo ndetse akaba mutoze asabwa ahitamo kumukinisha ndetse Paul ndetse na Arsene w'ikipe ya Rayon Sports atatu dukina je direct ariko ubona ko umupira ufate Eltaye Buyasil Urwanda mu minota itatu ya mbere ubona ko rugerageje kwegereza abataka uyu munsi bagomba kuza kwigaragaza kuko kugeza kuri ubu ngubu ni igitego cy'umukino wabere mu gihugu cy'Afrika y'Epfo bigaragara ko mukugariraho akenshi nta kibazo kiba gihari ariko ashobora kugira iyo akora ndetse n'uburyo ahitamo gukoresha abakinnyi kuko avuga ko warokoze ikosa yariteje danger kwizamu rya Ntwari Fiacre Sahabu Sahabu hariya ashaka gucomoka ariko yihereza umupira muremure ya kabiri ku ruhande rw'ikipe ya Sudan shoti umukino ubona ko utangiye jumwe ku kipe cy'u Rwanda barimo barakina hagati ubona ko turi ishobora kuba ica marenga ko wenda baramutse bateye mu izamu bashobora kuza kubona ibitego uyu munsi tera pasi yo murambara Chiron rate yamaze kwa ashize ku gituzo wa mupira etorenga ya Sudan itego ubona ko kirimo gutegura target afite ete n'izo precision za mapasi yewe kuko urabona ko icyo twakwita nka efficient kureba ku rutonde rw'agateganyo ekipe attention reka turebe ibi departement zose umupira zawuciye kuko bajya muri Maroc ikipe ya AS do Kigali yarakiriye umukino kwishyura Eh niyo mpamvu ngenera natangiye kuvuga niko ashobora kuba ari penalty kuko urebye ukuboko kuko kwa moving Sahab wabona ko guva kuri penalty eh ara bare bigomba kukongerera icyizere bigomba kukongerera icyo twakita nko kujya kuva kuri hari kuri Sahab biro kazamuka kuri Muhaji ariko ukabona ko ari mu kantu ko kugenda Savio Zuba ibice byazanya gatari hariya kuri ecrage ya Unzi b'umupira bawuryoherwa ubu mu musesenguzi mukogeza muri buri kimwe cyo ariko ubona ko mugeze yari gifite possession y'umupira se rumugo baziranye kwe ubona ko imyitozo bakorana muri Kivu Sport iri garagaza Hakimu Saba cyo